mu buzima bwacu bwa buri munsi dukenera inama dukenera abatwunganira tugakenera abadufata akaboko kugira ngo batujyana heza bunako twitwe beza iyo uri mwiza ufite ibitekerezo byiza ifite ibitekerezo bibi nta kabuza ushobora kuba mubi kandi ku isura uri mwiza gusa kuba uri mwiza ku isura ntabwo bisobanuye ko ugomba no kuba mwiza ku mutima kubera kabeza bose si babi n'ababi bose si beza Abakunzi ba Morex Media twongeye kubaha ikaze abameze neza Imana ishimwe kandi namwe mutameze neza nyagasani mana borohereze uyu munsi rero twagize amahirwe yo guhura n'umuntu ukaze cyane muramubona kifunga ariho meze neza kabisa ikaze rero muri Morex Media murakoze cyane kadutangire utwibwira abakunzi ba Morex Media bamwe ntibakuzi bakumenye hanyuma tukomeze tubashimira ko mudukurikira muri benshi mu buzima bwacu bwa buri munsi mu mibereho haba uko tubaho mu byo dukora ibyo twirirwamo buri munsi hari ibyo dukenera dukenera ubwenge ubwenge dukenera turabufite ariko tukifashisha umwunganizi ukomeye cyane nk'ibitekerezo akavuga itekerezo nyamukuru tugira inkomoko aho duturuka tugira aho tuba aho dutuye tugira aho dukorera aho dukora ariko ibyo byose udafite umurava no kwiyemeza no kwihangana no gushikama ku kazi ukora uyu munsi wabura umwe mu bantu bagiye kugasezera kuri iyi saha gusa ibyo dukora byose duharanira gushyiramo ubumuntu n'amarangamutima ya kimuntu kubera ko turi abantu wabyumvise neza niba wumvise yuko umuntu ukora ibintu bye byose agaragaza amarangamutima adasanzwe nk'umujinya no guhubuka iterambere rye riba riri mu mazi abira ushaka kumenya impamvu abatera imbere buri munsi bibasaba gutuza no gushyira ibitekerezo ku murongo nitwe ISMAEL Mwanafunzi aka Mwanafunzi copy ndabashimiye uyu mugabo none se ni wowe Mwanafunzi original cyangwa copy kuko uranchanze nanjye ubwanjye ubu ngubu ndumva ni nta difference irimo ni copy this is a copy ni wewe copy ni atari none se Mwanafunzi original uramuzi wa mwari mwahura bo ndamuzi bijyanye no kuganira bisanzwe haba mu biganiro uko mubona ku mafoto ikintu twagombaga guhura ariko kubera impamvu ze z'akazi biba ngombwa ko habaho kubanza gutegura umwanya kugira ngo tuzaganire birambuye muri make ntimurahura turahura face to face ngo tuganire ariko mwaravugana yego okay none amazina yawe nyayo atari copy ninde nitwa niyitanga ISMAEL ndumva munahuje yego yitwa ISMAEL mwitakuze akarewe Mwanafunzi nanye nkitwa niyitanga ISMAEL akandi Mwanafunzi copy okay so ISMAEL copy ni muntu ki natwibwire mu magambo arambuye magambo arambuye ndo musore mutoya ukiri mutoya kuko buri abantu bakiri mu myaka 20 babari batoya bijyanye n'ubunararibonye ahantu hose abakiri mutoya kuko hari ubumenyi runaka bakeneye kunguka abuhawe n'abamuruta ndi mu myaka rero 2022 urumba hagati ya 2025 hanyuma navukiye mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba murenge wa Kabarondo nkaba narize amashuri yisumbuye n'abanza aho ngahe Kabarondo ariko nize indimi n'ubuvanganzo undi murenge wa Nyamirama aho ni Kayonza n'ubundi urwungerwa amashuri kwa Nyagasamba aho ni naho nasoreje icyiciro cy'amashuri yisumbuye rero urugendo rurakomeje ngomba gukomeza
mashuri ya kaminuza. Warangije secondaire ryari? Yarangije 2019. Ufite ababyeyi, ufite abandi muvukana? Ya ababyeyi barahari. Nabavandimwe barahari. Ubu ngubu utuye Kayonza, utuye Kigali, utuye? Ubu ngubu ntuye Kigali. Kicukiro. Hanyuma kubijyanye n'ibintu wize, niho wakuye ibintu byo kwigana amajwi cyangwa gukora ibintu koko, cyangwa n'ibintu n'impano yawe yari wari usanganywe? Ntekereza ko indimi n'ubuvanganzo bijyana n'inganzo y'abasizi, bijyana no gusiga ibisigo, imigani, ibyivugo. Rero uko dutonde, uko utondeka ikivugo, ukavuga ngo ndi rugaba ntako kandi ricyari ntabazanira ubusha mu nduru icyuma kivugeza ku mukono nkicije ubumba ntawe nkozeho. Ayo magambo kuyavuga muri uwo munota ari menshi kandi ukayavugira icyarimwe. Byaba bibabaje umuntu ashobora kukubwira ngo himba ikintu kimeze gutya na gutya, ugihereza umurongo bikakunanira. Iyo ni impano ya mbere. Impano ya kabiri ni uko n'ubundi nabyirukanye impano yo kwigana, yo kugerageza gusubiramo uko umuntu avuze. Niba ari mwarimu yaraje kwigisha uko imyitwarire yatugize imbere, sinsubiremo ibimenyetso, ahubwo nkagerageza gusubiramo ijwi, kuko ibimenyetso ushobora no kubisubiramo ejo akabihindura, ariko ijwi rigumya rya rindi. Hanyuma rero nkagerageza kwigana amajwi, birangira ngiye nyafata haba ku ishuri aho nigaga, twabaga twageze mu gihe cyo kwidagadura cyangwa se turi free. Mu gihe mpawe umwanya wo kugira icyo ngaragaza, narakigaragazaga. Twiganire nk'umwarimu umwe, nimba hari ibyo ukibuka. Ndumva atari kera cyane, ntiwabura nk'umwe wibuka. Hariya hari umwarimu, buriya abarimu ba mbere babaho b'abahanga ni nabo bagora. Umwarimu wigisha imibare buriya hava akagera aba ari umuhanga, biramubabaza rero yabona umwana atarimo gufata imibare nk'uko yayimwigishije, bivuze ngo ni itegeko guhora gusubirishamo anakubaza iyo azi ko ntacyo uzi. Imibare rero ni imwe mu masomo ndahubwiza yarangoraga cyane. Ubwo rero igihe nabaga nicaye, kubera ko n'ubundi abanyeshuri barankundaga kubera ibyo biganiro nagiraga, ubwo kandi nkaba n'umuntu wakuze nkunda amateka cyane n'ubumenyi bw'isi, geography. Mbese nkashaka gukurikirana isi y'uko bavuga ngo umusapiye ngo bimeze gutya, ngo amagufwa ngo bayavumbuye aha, nkaba nibereye muri ibyo ngibyo. Bivuze ngo histoire na geography bidasubirwaho, nabaga mfite amanota, nabaga wa gatatu mu ishuri, natsinzwe imibare. Uwo mwanya waba guhari kandi abo ngabo duhanganye imibare babaga bayumva cyane ku rwego rwo hejuru. Ingufu zanyu nkavuga nti niba ntumva imibare reka nshyire ingufu muri cya Cyongereza, mu Kinyarwanda cy'iwacu, muri geografi na histoire, ibyo ngibyo biza na biology bizamfasha kuziba cya cyuho cy'imibare. Agafaransa twakigaga gakeya. Ariko nabyo ikintu cya mbere nakunze mu myigire nuko ntigeze ngaragaza gucika intege kuri buri somo. Naragerageza ku rwego na mwarimu abona ko ntako ntagize. Ariko nyine ku imibare ho mwarimu wa mate rero iyo yinjiraga, yabaga yinjiye agatangira kwigisha, yageramo hagati ubwo nicaye, nabaga nicaye sinakundaga kwicara imbere, nicaraga ku ntebe zo hagati. Ubwo aho nicaye rero abanyicaye imbere n'abanyicaye inyuma bose bakaba buri kanyamo barancokoza kugira ngo mvuge baseke, kubera ko imibare n'undi yazaga kutwigisha amasaha atatu, hakaba n'igihe afata andi abiri akaba atanu kandi ricyarimwe. Ubwo mu isomo abantu banga amasaha atanu. Ubwo mu isaha ya gatatu nibwo abanyeshuri bagaba batangiye gusakuza bati yaturambiye yagiye koko. Agahita avuga ngo cyaka wa mwana we, uriya mwana w'amaso manini buri gihe arambangamiyo ndimo kwigisha nkayoberwa icyazi, ubungubu iki kibazo reka ntimuhagisubize turebe. Ubwo nkaba ndahagurutse
Iyo yavugaga gutyo gusa abanyeshuri bahitaga baseka kuko bagabaze ko agiye kunkubita inkoni eshatu. Nahaguruka najya imbere ngo reba kandi ibyo atangiye gukora ngo nibyo twari turiho ntagaze aho tugeze. Icyo kibazo nikikunanira n'inkoni eshatu ugasubira kwicara. Ubwo uko nguko ndimo kuvuga abo twiganye bamwumva bahita bumva ari be Jado nuko yavugaga. Ya urumva rero ubwo buryo namwiganagamo gutyo niyo twabaga twagiye kwasohotse namwigana gutyo bagaseka kubera ko ntabwo namwangaga iyo umuntu yankoze ikintu niyo cyaba ari ikintu kitari cyiza kigeraho ngo kigaye ubundi ntabwo tuberaho kugira ngo tube babantu bahora bareba ibintu muri negative ahubwo rimwe na rimwe hari byo twadukiye hari babikwiye kuza ari negative tukabyakira nka positive akandi bikwiye kuza ari positive tukabyakira nka negative kugira ngo turebe ko hari cyo twageraho niba mwarimu agukubise kubera ko utarimo kumva isomo cyangwa se wagaragaje akavuyo ntabwo ukwiye kumva ko mwarimu ari umugome nawe kandi kuba utumva isomo ntagakwiye kubyumva ko ari ubuswa ahubwo hari abana nyine bameze gutyo kandi imibare yo mu wa gatatu buri umunyeshuri imibare itangira kumunanira ageze mu wa kabiri arimo kujya mu wa gatatu iyo yarangayeho gato ahita acika. Ni mpamvu rero bavuga ngo kiriya cyiciro rusange ni cyiciro cy'akavuyo. Haba harimo amasomo menshi n'ibirangaza byinshi ku bana bageze mu gihe cy'ubugimbuke n'ubwangavu. Hariya rero niho abenshi niho abana benshi bapfira. Ibirangaza nk'ibihe se buriya ra? Ibirangaza. Urabona wenda buriya abana biga boarding school bo baba haba harimo inyoroshyo kubera ko baba bakurikiranwa. Abarimu babari hafi babari bugufi yarabarimu nyabo n'abayobozi babari bugufi ku buryo igihe hagaragaye ikosa rihita rikosorwa nta mpuhwe zibamo hariya iyo umwana yakosheje kumwirukana akajya kuzana umubyeyi nako kanya ariko muri day school uramwirukana akagenda ntavuga ko byagenze agakubita iminsi ibiri isi ugasanga wenda arahiga ntibabonabonana bakazabona nashitse icyumweru ntagera ku kigo. Iyo rero niba umubyeyi umwana aje ntakubwira icyo kintu wagera ku kigo mukabikemurira mu biganiro ntumuhane ubwo aravuga ati n'ubutaha bizakemurikira mu biganiro agakomeza cya kigare yararimo abareba filme bazaga kuzidusobanurira ababonye indirimbo nshya akaza kuyidusobanurira muri abo bantu harimo gusobanurira harimo abantu bakunda indirimbo ku buryo bazirutisha amasomo ubwo arabandikira ama lyrics bazifata hari abanyeshuri bameze gutyo yirirwa muri lyrics kandi se yaramutumye kwigana nyina hanyuma yajya kuzandika hakaba abandi bashinzwe kuzisobanura akakubwira ati wabonye ikintu yavuzemo hano buriya deficit ikintu yashakaga kuvuga ntabwo ari ibi n'ibi urumva bari abana ikigero baba bagezemo niyo mpamvu bavuga ngo ababyeyi bajye baharanira nibura kugerageza kuganira n'abana cyane bana babo bigufi babasobanurira abana ntibamutinye ahubwo bamwisanzure kugira ngo amenye abana urugero rw'imitekerereze yabo aho rugeze ababyeyi banyumve abana umwana ntabwo kuba yamenye ikintu ari ikosa ahubwo ikosa ni ukukimenya ntagisobanukirwe neza niba ari ukunda umuziki nibyo arawukunda ariko hari urugero runaka rwo kugira ngo abe yagera ku yerevu yo kukunda gutyo ntabwo wavuga ngo umwana ngara arimo ariga narangiza ifatanye no gukora indirimbo azayikora nibyo ayisohora abantu bamukundiye kazi indirimbo ariko mu mutwe ari vide niba ari vide mu mutwe rero azarimba izo ndirimbo ebyiri eshatu zikundwe mu gihugu mu Rwanda tumwemere ariko naramuka serukiye u Rwanda tuzaseba niyo mpamvu no mu marushanwa atandukanye usanga arimo kwibanda nibura kuvuga ngo ntabwo turi gukoresha ikinyarwanda gusa turakoresha izindi ndimi turakoresha ubundi bumenyi runaka bwihariye turebe ese aba bantu bashoboye iki rero umwana ntari bari rarenga umubyeyi inzira iyoboye mu mwana ayikurira iyo umwana atarageza imyaka 21 ngatangire kubona yuko ibintu byatangiye guhinduka ubwo ushobora kuba wamukebura kumva iyo yayirengeje nibwo batangiye burya kuba yakugangarana ariko iyo ari munsi yayo wa mukebura kumva rero abenshi bapfira mu myaka 15 16
kubera ko hari umwana batangiye kubona impinduka ku mubiri we akabona niba ari ubwanwa yabonanaga se ntabwo afite akabona yabubonye wa mukobwa niba yabonaga ari muto yakabona yatangiye kuba mukuru ubwo batangiye kubona ko rero noneho nyina ibyo yamubwira no yamusubiza ariko noneho nyina nawe niba nawe abibonye cyo nakavuga ngo ndi mukuru cyane nta muhumwanya ngo baganire azajya gushaka abandi bana akeka ko abafite ubumenyi ku bindi bintu runaka agende bayimusobanuye nayo umusobanuye ntazaba kubajije ibyo azakora ntuzigere urekaramo bivuze ngo umwanya tumarana n'abana nibyo tuganira na imyitwarire yacu nibyo bibategura abo bazaba bejo cyangwa ejo bundi ukuvuga ngo umwana imyitwarire afite imyaka 16 idahindutse atarageza imyaka 21 uwo niwe mugabo w'imyaka 70 nk'ubu ngubu gatoya nkubajije ni nk'ikihe kintu nk'irihe somo umubyeyi wawe yaguhaye wumva ukigenderaho mu buzima na nubu umubyeyi wanjye yampaye isomo ryo kwihangana kubera ko kuva navuka ntabwo nigeze mbona abwira nabi mama uwo ni papa habe n'urutoki ngo mbone yari umutunzi kandi uzi neza ko ni ibintu nihame mu ngo umugabo cyangwa umugore umwe acika intege bitewe n'ibintu yumvishe hanze amagambo y'urucantege ibikorwa by'urucantege umuntu akaza kubwira ati tubonye runaka ari hari yuziko yagiye ari muri ibi n'ibi n'ibi ariko ibi byo yabirenzaga amaso akabyirengagiza bivuze ngo rero data ntabwo yampaye isomo ryo kuvuga ngo kutarwana cyangwa kutagira umujinya ahubwo yampaye isomo ryo kwihangana no kumenya ko umuntu mubana mu buzima bwa buri munsi niwe wingira akamaro kuruta abandi urimo kwirukankira ku muhanda hirya no hino none ibyo byose umuntu yakiri umwana ntaba yaravuze agakorya akora urumva nawe akibuka akavuga ati sha mwaka byara ahangaha nyine byarabaye ariko mbwira nk'agakorya nawe tumva warakoze ukiri umwana nibuka nawe ukumva karagusekera akantu nakoze nibuka kakansetsa nuko hari ahantu najyaga gusura mushiki wanjye yari afite urubuga nari ndi mu myaka 7-8 gutyo ajya kumusura aho aba aho yari yarashatse nagerayo rero bakatwereka ibintu ko ari kubyitondera ati iki ni ikirahure uramutse ugikomye kikikubita hasi cyameneka n'ibi ngibi bigenze gutyo byagenda gutyo banyereka noneho hari akantuza hari umugore wari waje bano bacuruza ibintu by'intu za byo dupoti utubindi arakazana agashyiraho ngaho aravuga ati mwe mukancungira noneho ndashe aragenda batwihanangirije bati nta mujye mwirinde gusamara mwabana njye icyo nakoze navuze ko banyibukije ibirahuri aribyo bambushije n'ibindi njya gukinira ku kabindi nagasunitse rimwe gusa undi ari hariya nawe agasunika asunitse bwa kabiri ndakitaza kagwira ibuye karashwanyutse gashwanyutse n'impamu umugabo yaravuze ati ndamwica ndamukubita ntabwo ari mu nshike amahirwe nagize mu gihe yari yambwiye guca inkoni hahise haza umushyitsi umushyitsi araza baraganira nanjye nkajya munyuraho nsohokanye imyenda n'inkweto mvuga ntindataza ndapakira umushyitsi yasohotse nanjye turi kumwe mvuga ntituranye mu rugo mpakuyobora abana ubwo rero abana nyine ku ruhande rumwe niyo mpamvu bavuga ngo imbabazi nicyo kintu cya mbere imbabazi n'urukundo nibyo bintu bya mbere bitsinda ikibi kuko uramutse uri umuntu urakara ntabwo umwana mwashobokana uramutse uri umuntu utagira imbabazi wamukubita nta nubwo wazigera uruhuka ariko nawe ntabwo aba ari ahubwo kubera ko ahora ashaka kumenya ibi bintu kubera icyo abangaba babikoresha kubera iki ashobora no kujya kuri televiziyo akayifungura yose ashaka kurebamo ikintu gituma yanga ubwo rero uyumukubise ubumurenganyije ubumuciye intege zo kuzongera no gufata telekomande kandi ushobora gusanga wenda uko nguko yagize gutyo ubumenyi bwabyo yabumenya bikamugirira akamaro ahubwo wagakwiye kuba urimo kumwereka ukamubwira uti rero ntabwo televiziyo bayifungura ahubwo dore bigenda gutyo ukamwerekera niyo mpamvu basaba ababyeyi kuba hafi y'abana kugira ngo bakurane uburere ndetse bakurane no gushishoza
none nkawe urabona wakuriye mu karere k'Uburasirazuba mu ntara y'Uburasirazuba hanyuma none ubu uba muri Kigali ibyo byose wiganye n'abantu bavuye Kigali nabo mu byaro bitandukanye nshakubaza nkawe ukuntu wabibonye ku bintu bitandukanye hari imikino bakina hari imyambarire hari imivugire hari ibintu dutandukanye turi kuri iyo mico bitewe n'ahantu bakuriye nkawe rero wahugiye uhura nabo benshi batandukanye wambwira nka difference irimo itandukanye rero hagati y'umwana uri Kigali n'uri mu ntara ni rinini kubera ko uri Kigali hari byinshi azi hari n'amahirwe menshi yabona uri mu ntara atapfa kubona urugero niba wenda mu Rwanda niyo bavuze ngo hagiye kuba inama runaka y'abakuru b'ibihugu ntabwo bayijyana i Musanze nta nubwo bayijyana i Rubavu kandi ngaru turengo dufite ngo imijyi irimo gutera imbere ni hano Kigali muri capital imishinga rero yose izaza yizweho nubwo yahera mu cyaro ibateguriwe hano Kigali bivuze ngo babana rero bari hano Kigali nibaza guteza imbere ibigo by'amashuri ibigo byo mu gihe cy'Kigali bifite amahirwe menshi kurusha ibiri hariya mu ntara abana bo mu ntara rero nabo amahirwe bafite nayahe abina Kigali bafite amahirwe menshi yo kubona imirimo byoroshye ariko bitewe no nibirangaza biri hano hanze ntabwo biborohera kuba bagera kuri za ntego zabo batayifashijwemo no kurindwa kurindwa rero umubyeyi yabonye umwana atangiye niba umwana yambaraga yaramutoje kwambara ipantaro agafunga umukandara neza akabona ipantaro yamaze kwigeza mu matako nta mubuze ubutaha azayikuramo ariko noneho hariya mu ntara ubusanga umwana arabyuka ajye kuzana amazi niba afite inka ajye kuyahirira abone kujya ku ishuri akirirwa mu kubita inkoni eshatu ubutaha ubwo arabyuka saa kumi ajye kwahira ubwatsi saa kumi niba avuye kuzana amazi saa kumi n'ebyiri akaraba ajye ku ishuri ntakererwa bivuze ngo isomo ry'ubuzima afite aho ngaho mu ntara ikizamugora kugera i Kigali azahasanga ibintu by'iterambere atazi bimugore ariko namuka amenye kubikoresha nashaka iterambere azarigeraho neza kubera ko azaba azi ahantu yavuye ko ari kure bimufashe kumenya aharimo kugana abikoreshe neza bivuze ngo itandukaniro difference iri hagati y'abantu b'i Kigali no mu ntara bamwe bari mu buzima bugoye abandi bari mu bworoshye cyangwa se bw'akazu yaza tukira aho ngaho sasa cyakumbwire nk'agakoryo kakubayeho ukigera i Kigali urumva ibyo byose ntago kabura bwa mbere ni ukuvuga ngo ubundi najyaga nze i Kigali nzanye n'abakuru banjye cyangwa nzanye n'abafamiliye ariko none ubu bwa mbere urumva nubwo twazanaga akenshi babaga bafite imodoka zabo abandi mu modoka yabo ntabwo ndatega noneho ndabona neza ko umuntu wese uvuye mu ntara y'Iburasirazuba agiye Kicukiro wenda yaba agiye i Nyanza yaba agiye Sonatibe yaba agiye Centre kugira ngo agereyo neza agomba kumenya ubwenge bwo kuviramo i Remera bwo gukoroshya urugendo ndabasuhuje rero abantu bose mwavuye Kayonza cyangwa i Rwamagana mukabanza kugera Nyabugogo mukabona kongera gutega imodoka zibajyana Kicukiro ibyo ni ibintu bisanzwe bimenyerewe hari n'abantu baturuka Kicukiro ruguru niba yaje gusura abantu agatega muti mujyana Nyabugogo agatega imodoka imuvana Nyabugogo imujyana Kayonza yagateza akagera i Remera agahita yibona uvuga ngo rero nanjye iyo niyo ntuza ya mbere yasekeje rwose nateze inshuro nyinshi nkagera Nyabugogo rwose nkongera noneho bakongera bakanyuza i Remera banjyanye santi nkibaze se ubu koko nyuma yaho nza gusobanukirwa ndavuga nti nujya koko rero ibyo ari byo byose uko byagenda kose umuntu wo mu cyaro cyangwa se uvuye mu ntara ibyo yakora byose imico cyangwa se imyifatire iranga ikamurega ntabwo yahita asobanuka ijana ku ijana bimufata igihe kinini ngo abyige abigereho n'umuntu wo mu mujyi iyo ageze mu cyaro ako umujyi ntabwo gashobora kubura karanga kakagaragara akandi gakoryo se kandi kamwe konyine kamwe akandi gakoryo ndumva nta kindi kintu kigeze kimbaho kidasanzwe
Gusa ikindi kintu cyangoye nabonye nagiye mpura n'abantu benshi nyine baka umuntu akaza akakubwira ati yewe mfite imodoka hariya abatubuze batubuze twarahuye nabo rero baransekeje oya ntabwo bantuburiye gusa yarambiye ngo dore ngo hano ngo umva ngo nakubonye ngo umwana mwiza nshaka kugutuma ntaha mu cyaro rero buriyo uyu muntu akubwenga gutume uhita uvuga uti mana yanjye byonyine kubangiriye iki cyizere reka mpite ntumika ubwo imodoka ziraho ngo urabona hariya mu mugi ujya sehashka urabona ko munsi neza hariya muri ntuza muri free zone imodoka ntabwo zihagenda cyane haba hari ziparitse abaje mu kazi noneho uko ndimo ndahatambuka rero ngana Nyamirambo ngo nangiye kunyura sehashka ndamanuka mpura n'umugabo rwose wambaye neza ewana arambwira ati bite ni byiza nakubonye ndumva nshaka kugutuma dore imodoka yanjye ngiyi rwose umuntu hari umufite amafaranga urimo hariya sehashka ndagira ngo mugutumeho akumpera amafaranga yanjye 200,000 ubundi rwose ntabwo nakuramo n'ibihumbi bibiri rwose nk'umuntu wanjye urabungiriye neza narushye dore ndi hano ku modoka genda yanzanije nta kibazo ati rero atireka manze muhamagare none mubwire kuje aramuhamagaye undi nate ati yambaye gutya na gutya inkweto zisa gutya agiye kuza ati nta kibazo murekaze ubwo abarambwiye ngo ngaho genda ngariko ngo waburetse ngo none se ngo ngo utagarutse ntoya ndagaruka ngo mpereza telefone yawe ntoya nase telefone ntibunyizeye nese wambwiye uko namba yarambona yampe nawe urabona hariya ntabwo hano na hariya ari kure ngo none ngo reka nkwereke ngo yimpereze ngo wenda nkutegere na mutuma amafaranga ndashaka byihutirwa ntoya ahamagana na motari ashaka kumuheza ngo 1,000 ngo ngeze ku marembo narimo kumbwira ni hano nta metero 100 zirimo kuba ngezeyo nabwiye nti rero ntindumva ibyo bintu bya bigoranye mu kanya gato sinzi umumero wamunyuzeho afite agasakame yamukubise inkuba arambona arimo aragenda nk'imodoka akata yirukanka undi namwirukanka inyuma ndavuga nti sha ntaba nabajura b'i Kigali yarandangije aruhuye nabo yarandangije kandi ubwo urumva telefone yari agiye gutwara nibwo nari nkigura yari kubaguyeho nanjye mpombye kuko bivuze ngo rero abantu bose icyo nababwira yaba ari uw'i Kigali yaba ari uwa hehe ajya azirikana ko abantu bose bahura nabo mu nzira ntazi aho baturuka ntazi aho bava ajya yitonda mu byo avuga no mu buryo yitwara haba mu ngendo utandukane haba mu mivugire utandukane kuko hari umuntu ushobora kukureba urimo kugenda akagutinya nta kindi nta utanamuvugishije ariko n'uburyo akureba urimo kugenda agahita avuga ati uyu nguyu ndamukuraho iki niyo mpamvu rero ibyo ngibyo nibyo byiza kuko bituma nta muntu ushobora kukunyuzamo ijisho ngo amenye ngo uyu muntu aratekereza cyangwa umuntu arakora agahitamo icyo utekereza bitewe n'ibintu urimo kwikora aho ngaho mu nzira ukiva i Kigali bwa mbere usubiye mu cyaro waje muri vakansi usubiye mu cyaro sasa aba muri karitsiye aho ngaho mbwira ndashaka kumenya uburyo abana baba barundanyije ukabasobanurira ngo biba byoroshye kubabona kubera ko baba bavuga ko yiyemera uvuga ko yiyemeye yageze i Kigali saba cyavugana n'abantu bindi wamubonye ukuntu yaje yambaye rega yambaye n'ibintu byinshi koko bakagutangarira nyine ariko kimwe mu bintu dutozwa kimwe mu bintu ngenderaho ko ibintu byose birangirira mu biganiro bivuze ngo nunyura ku muntu akavuga ko yiyemera nuko mutaraganira iyo muganiye nibwo gusobanukirwa kurushaho niba rero yavuze ko wiyemera wigenda mu murongo cyangwa wabazwe n'uko yavuze ko wiyemera mwegera ahubwo amenye imyitwarire yawe niba wiyemera abishimangire neza niba utaniyemera abisobanukirwe kuruta kukwitiranya niba umuntu avuga ngo wenda niba hari ukuntu wenda umuntu ashobora kuba tugenda mu nzira ariko wahura n'umugabo uvuga uti byanze kunze umuntu ashinzwe umutekano ugahita umumenya ukimureba ukuntu arimo kugenda ukahagaze n'amagambo arimo kuvuga ugahita uvuga uti uyu muntu ni umusirikare cyangwa afite ikindi kintu ashinzwe bamwe rero bakamutinya ariko ntabwo uko kumutinya biba bivuze ko uwo muntu ari umugome ahubwo ni wa mwambaro bamuziho batinya ariko uriya muntu nawe ni umuntu nk'abandi
yageze mu rugo ntagajya mu rugo ngakanje abana cyangwa ateze impagarara mu rugo ugasanga rero abantu baratinya no kujya mu rugo rwa runaka hari mu basirikare bazakurasa kuryo umushobora gukubona uvuye mu rugo rw'umuntu bavuga ngo eh warahantu ngo yagiye yateburiya ugasanga byibajijeho abantu rero bajye bamenya ko gusabana no kwisanzura ariko bitari ibintu byose yenemera ko ibintu byose bishoboka haba gusabana haba kwisanzura ariko ikizira no kurenza urugero icyo nicyo kibazo ibi bibaye byinshi bitabikwa hanyuma ibi bintu byo buvanganzo wamenye byari ko ubifite muri wowe bo urumva nakuze n'ubundi ndumuntu ukunda ibintu byo kubyina by'amatorero akunda gutera kamo hanyuma ku buryo ariko numvaga muri secondaire inziga amateka ubumenyi bw'isi n'ubukungu bivuze ngo ni economy geography na histoire ariko birangira mbonye orientation yo kujya muri LKK literature in English Kiswahili na Kinyarwanda njamo ngezemo rero ndavuga nti ntazabikigwari iyo ugeze mu kintu cyo cyose ukabona ko hari ahantu ushobora kwisanga gerageza uhabe ariko ntuterane n'ahandi nageze mu giswahili nsanga harimo imigani harimo ibintu byose tubona mu kinyarwanda n'ibisakuzo ngera mu cyongereza mbona harimo imikino y'amakinamico n'ibiki byose ngeze mu kinyarwanda mbona harimo inganzo y'abasizi kandi n'undi nakuze ndi umuntu ukunda ibintu bijyanye n'umuco nyarwanda icyo nakoze runashyize ingufu muri ibyo bintu ndavuga ngo ariko reka mbibyaze umusaruro ntabyigira ubusa nkuko umuntu avuga ngo narabyize gusa ariko akaba avuga icyo cyongereza kivugira mu nzi we n'umwana watamwigisha nabiducyaze ndavuga nti rero nge reka bino bintu mfite mbibyaze umusaruro ngirira akamara abandi bantu no bangira umumaro nuko natangiye kwinjira mu bintu by'ubuyemusi ntangira gutangira kuyobora ibirori bitandukanye birangira ngeze kuri uru rwego muri make uri na MC ubu ngubu mu bukwe naba MC hanyuma ushobora no kuvuga imivugo se imivugo ntabwo kuyivuga ntabwo nigeze njya ku ntabwo ndagerageza kuvuga umuvugo ariko kuhimba na uhimba nkana wandika n'indirimbo ye n'indirimbo nayihimba ndandi n'umuhanzi ariko ndu muhanzi nyine utari wabigira umwuga kubera ko ntabwo ndinjira mu ruhando rwa muzika nyarwanda ngabantu bamenye ariko banyiteke kubera ko uburyo nyine ubutumwa ashaka gutambutsa ashaka gutanga ubutumwa burimo ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda buganisha kugira ngo nibura icyo nakoze cyangwa se niba hari uwamenye atazamenya kukuvuga ngo kwigana gusa ahubwo amenye ko nibura ashobora no kuvuga ikintu kizima cyangwa atanga ubutumwa ubundi butanyuze muri ibi ngibi so urandika imivugo ukanahimba ariko n'urumva ndandika imivugo indirimbo birahari ariko ntabwo size birajya hagaragara biba bihari gusa n'umuntu ambyiye ati nyandikira indirimbo nk'ubu indirimbo zo kwibuka nicyo kintu ndiho cyane kugira ngo urebe ese umusanzu wawe mu iterambere ry'igihugu cyangwa se umusanzu wawe ku mateka y'igihugu ni uwuhe kuko hari udashobora gukunda indirimbo y'umuntu runaka agakunda iyawe hari udashobora gukunda amagambo yakoreshejwe muri iyo ndirimbo runaka agakunda ayo wakoresheje bityo rero dukeneye ya yandi ya wa wundi tugakenera n'ayandi yawe dukeneye kumva wa wundi ufite ubunararibonye tugakenera no kumva umuto w'ikibyiruka harimo arava akajya ntidusibe iby'abandi ahubwo tukubakira ku byabo hanyuma ingeri zose zikaba zirimo tuvumbyeho kuri ibyo byawe rero bitarasohoka tuvumbyeho pe ni ukuvuga ngo ntabwo ndi bujye mu buryo bwo kwiririmba kuko irahari iri muri studio n'uyu munsi mu kanya ndaje kuyizana ubwo ari ukuvuga ngo ntabwo ari ngombwa ko mpita nyisangiza abanyarwanda ku buryo indirimbo niyo ndi buvuge cyane uburyo ikoze harimo ko nyine harimo amagambo avuga ngo hirya y'iwacu tujya twumva ngo abaturage imitingito yaba amaze tukumva ngo ahandi imyuzure n'imiyaga byarimbuye abantu
umva ariko ibyabaye Rwanda nagahoma munwa tutsi yarishwe ararengana nyamara uwamwishe icyo bapfaga ngo yabonaga badahuje ubwoko urumva ni ikibazo noneho nkavuga nti rero ibyo ngibyo byose rero mvuze kuba byaragenze gutyo ayo ni amateka agaragaza icyasha kikuriho Rwanda twebwe turakikurinze bivuze ngo genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ni icyasha kiri ku gahanga ku Rwanda buri munyarwanda wese ahatambuka baramurira niba umvise ko ari umunyarwanda bagahita bibuka genocide yabaye mu Rwanda bivuze ngo rero iyo usobanurira abo bantu ko nubwo umuntu yayipfobye agahagarara akavuga ngo ndabihakana ariko yibuke ko ari icyasha afite nibura nabyibuka ashobora guhindukira akamenya ubwenge agasesengura mu byo arimo kuvuga akitonda kuko hari benshi bafite ibikomere n'ibimenyetso birahari byinshi bisobanura ubwo butumwa ndimo kugira gute ndimo gutunganya kugeza mu banyarwanda.